Reka rero ngusuhuze inshuti mukunzi wacu uherereye mu majyaruguru, amajyepfo, uburengerazuba, uburasirazuba no mu mujyi wa Kigali, mwifuriza gukomeza kugubwa neza aho waba uherereye hose. Nkubwira ko rero ari muri TV uba ukurikiye kugira ngo wimenyere amakuru n'ibiganiro bitandukanye biba bigezweho haba mu Rwanda, muri Afurika, mbese hirya no hino ku isi, tuba tukubwira ngo tukugezeho amakuru agiye avugwa. Tuzaniye uyu munsi muri aya masaha rero ni ukubwira ko Ishimwe Dorcas uherutse kuba yasezerana na Idirisa w'umunya Burkina Faso, yaje kuba ahabwa impano ikomeye cyane n'umukunzi we. Ni impano rero yavugishije abantu benshi cyane rwose bacitse ururondogoro bavuga kuri iyi mpano, kuko ni ibintu byakoze ku mutima, byakoze ku mutima w'abantu rwose. Nkubwire Afurika yose cyane cyane w'uyu Ishimwe Vestine, rwose nicyo kintu barimo kugenda bagarukaho kw'impano. Nubwo rero hari kuri uyu wa 29, ubwo hari ku wa gatatu, nibwo rero uyu Idirisa yaje kuba atungura umukunzi we amuha imodoka nziza cyane. Ni imodoka nziza cyane yitwa, iri mu bwoko bwa Maserati Ghibli, imodoka rero ifite agaciro ka miliyoni 120 z'amafaranga y'u Rwanda. Rwose yaje kuba ayimuhereza, imodoka ihenze cyane ifite agaciro ka miliyoni 120 z'amafaranga y'u Rwanda. Imodoka rero ni imodoka zitunzwe n'abantu bakeya ugereranyije hano mu Rwanda, ni abantu bake baba bazifite, ariko rero uyu mwari yaje kuba ayihabwa n'umukunzi we. Rwose ubu ngubu bakaba bari mu munyenga w'urukundo hariya mu gihugu cya Burkina Faso. Tubifuriza gukomeza kugira ishya n'ihirwe, tubifuriza urugo ruhire, Nyagasani akomeze abane nabo. Turabashyigikiye 5 kuri 5 rwose, bumve ko hano mu Rwanda abakunzi babo tubari inyuma, tubifuriza ibyiza byinshi, tubifuriza guhora banezerewe, bamwenyura, baseka, bazabyare hungu na kobwa, kandi Imana izababera umurinzi mu rugo rwabo. Ntitwari rero kubura kubabwira ko iyo nkuru ishimishije yakoze ku mitima y'abantu benshi hano mu Rwanda. Ni inkuru rwose yatumye Abanyarwanda bongera kuvuga bati: "Burya koko urukundo ruracyariho." Reka rero nkusabe gukanda subscribe niba utarayikanda, dukomeze tujye tubana mu biganiro byacu by'ubutaha. Ibiganiro byacu rero ari akagaruka. Reka nkwifurize kuza kudukurikira mu biganiro byacu by'ubutaha. Ndabakunda cyane rero, ciao ciao.